bakunzi bacu bakunzi bacana Ganza ndetse no kuri tsinda twongere tubasuhuze aho muri hose abari mu rwanda twongere tubabwire tutimukomere cyane kandi twishimira uburyo mukurikira ibiganiro byacu mukomere turabubwira ko turi ku rugamba kandi ku rugamba turi gutsinda byanze bikunze byaba ryaba bitaba byaba byaragiragutse ariko turimo turatsinda ntabwo turi guhambi bwa twarabibabwiye yuko twiyemeje guhaguruka kugira ngo neza demokarasi iboneke iwacu turabivuga abantu bakarakara turabivuga abantu bakarakara tunashimira abantu badukurikira bari hanze namwe mukomere cyane rwose turabakunda cyane namwe ariko hari abatwandikira tukagira n'igihe reka tuzajya tunafata igihe tubasubize hari umuntu waje wongera ngo ku kiganiro kuri Ganza twakoze ikiganiro muri kwa gukora cya kiganiro rero hari uwaje akomantaho gitari ikiganiro kigendanye n'ibi bibazo u rwanda ahanini rwateje mu baturage ngira ngo muracyagikurikira kandi muragisanga kiracyariho kiracyariho kuko titire yacyo iravuga yuko igihe ati ubuhanuzi bwa magana ane bwaba busohoye turi kwibaza icyo kintu uko efuperi itsinzwe urugamba n'ibindi n'ibindi naho ngaho niko titire itangira hano rero cyangwa ruba ibibazo byose ishyaka riri ku butegetsi ryateje abaturage bimwe twagiye tuvuga kera kikagenda kibishyira hamwe byose byose kikabyegeranya twerekana uburyo iramutse ifatiwe ibihano byagira gute bizagira ingaruka kuri bo ariko nyine igihe yahagombye kuba yarafasha abaturage neza ntiyo yarabateje bya bibazo nibo bo bahagombye ko bari kuzahura ubukungu bw'igihugu ariko bakaba barahejwe muri bwa bukungu bw'igihugu tugenda tuvuga ibintu byinshi muragenda murabyumvira haruwaje rero aza kuri komantere umuntu uri hanze ndabona ari umuntu uri hanze kuri watsapu niba ariko yitwa bayita ngo ntiziryayo arashyikirije hari abantu yagiye mu magurupe yose yose yerekana ko ibiganiro byacu dukora nta kintu bimaze nta kintu bimaze ariko anerekana ngo nanjye ngo ibyo ngo mwizewe ngo nange ngo ibyo ngo ayo mategeko arakureba ayo mategeko hari niba mfatikanyije n'aba ayo mategeko areba ubwo nange nyine ubwo ngubwo azaba ndeba niko we yabyerekaga ariko hari icyo yashakaga kwerekana nyine bigendanye e, n'ibibazo byacu muri politike ahanini ariko nyine bigasanga aba ngaba bari zantore zigenda zigira gute zireba abantu bari kuhangana n'ibibazo mu gihugu bakavuga batireka tugende akashaka kugira ngo arangaze abantu hari politiki ubungubi iriho mu rwanda muzabona iri kugenda igamije kugira ngo irangaze abantu umuntu akajya hariya akirwa hamagara abanyapolitike cyangwa azirira mu miryango y'abanyapolitike cyangwa bahamagara abato kugira ngo abantu barangarire wa wundi nibamara kumurangarira bibagirwe ibibazo abari kuduteza ibibazo kuko mwarangariye kuri cya kintu cy'ikibuye bahiritse n'uyu nguyu rero araza ntarebe uzanye sije yo kwereka abanyarwanda ati dore ibibazo dufite n'uburyo ibibazo ntibibazo gukemuka. we yiyiziye hash is ikwereka abanyarwanda ibi ntabwo gutya gutyo ni namubonye mu mbuga nyinshi cyane ni umugabo rero sinzi igihugu nzarengwa arimo iyi nimero itangirwa n'akamenyetso yo guteranya mirongo itatu na gatatu mirongo itandatu icyenda rimwe gatanu zeru icyenda umunani rimwe hita neza iryayo kuri watsapu ni akamenyetso yo guteranya gatatu gatatu gatandatu zeru icyenda rimwe gatanu zeru icyenda umunani rimwe ni uko nguko rero ziri gukora muri iyi minsi kandi zirakataje ariko uko zikataje ni uko ziri gutsindwa nyine ngira ngo ni ibibazo bihari ariko mukomere cyane turi ku rugamba ime amayeri yazo tubana nazo hano turabizi uko zihita uko zireba uko zikanura n'uko zijya gute ariko ntago tuzatezuka mukomere. nagira ngo nanamusubize rero ko ibyo yakora byose ntawe aciye intege cyangwa ngo agire uwo aca uru nabwo rero ngira ngo igisubizo cyawe ndakiguha ubwene kuraje kandi natwe ukufi iyo kuraje yawe uri burya ngurira neza useka neza n’useka nyuma kandi muri kurenga duhinguka twaje nuko rero uyu munsi rero turiganira kuki ntabwo turi bwawe kuri hari izindi komantere nyinshi nyinshi zagiye zidushimira ibiganiro byanyu byiza ngatubigira ariko mukomere abadushyiriraho komantere ndetse n'adukorera sheya mukomeze mu bigikore. ariko tunasuhuza na none abari hanze y'u rwanda mwese mukomere uyu munsi tugiye kwiganira rero ku kintu kigendanye na na niba agihe gato nawe yazaga avuga ngo ngo nsubiramo ngo ibiganiro ngo ngo yageza ashaka kwiyerurutsa ngo nsubiremo ngo ibiganiro ngo bya kagame sinzi icyo yari ashatse kuvuga we ibiganiro cyangwa se ibyo kagame yavuze cyangwa iby'abategetsi ba fpr bavuze ni ngombwa kugira ngo tubisubiremo kuko kubisubiramo tugomba kubanza kubyerekana nukuvuga ngo tugomba kudetaya niba fpr yaje dutuka niba iri kwibasira abantu niba yavuze mu mvugo iyi n'iyi tukerekana iyi mvugu iri ahangaha ubundi natwe tukaza twerekana pozisiyo yacu ariko dushingiye nukuvuga ngo twebwe politiki turi gukora dushingira ku bikorwa bari gukora bibi bitanogeye abaturage tukerekana natwe uburyo byagombye gukemuka n'uburyo byagombye gukorwamo noneho tuzashingire ku bye cyangwa tuzashingire ku byandese ntabwo tubishingira ngo tubyubakireho ahubwo turabireba tukabyereka abanyarwanda dore ngibi ntabwo byagombye gukorwa gutyo sinzi imyaka afite cyangwa se icya ariko yihangane twikomereje rero hano turi n'ubundi turi turakigarukira kuri ubu umuntu none turi buze kuganira n'uwo bita rutaremara tito ito rutaremara uriya musaza umukambwe ukuze bavuga ngo ni iki sinzi ngo niba ari komite ngo ashinzwe amakombo ngo ari muri komite ngishwa nama niba ari efuperi niba ari iy'igihugu simbizi rero uyu munsi ndagira ngo abantu bari i burayi murambika agatebe na hen amerika n'ahandi hose mutubwire araza yemeza uburyo urwana impamvu ngo abanyaburayi ngo baratange cyane mu kubona Kagame ngo atorwa ijana ku ijana cyangwa mirongo icyenda n'icyenda ku ijana akerekana ko ibyo ngibyo bidatangaje ngo impamvu ngo ni uko hari demokarasi ngo impamvu ngo badatorwa ngo amanota angana gutyo ngo amajwi angana gutyo ngo ni uko ngo badakundwa n'abaturage ngo ni nuko ngo badakunda abaturage babo ngo ahubwo ngo bakorera ngo udupsiko dukandamiza abaturage ngaho mbwira ngaho mbwira ibyo bintu ngo hano aho ngo hari demokarasi niyo mpamvu ibyo bintu murabyumva ibyo bintu mubyumve kuko mubitekerezeho hariya iburayi ndumva abantu bari bariya iburayi wenda barajya batubwira hariya iburayi gutora nta tora ihaba yatanze urugero anerekana ngo iyi mpamvu ngo hano ngo agomba kuyagira ngo aba yiyamamazanyije ngo n'abantu ngo bafite ngo ingengabitekerezo aho yatanze urugero kuri twagira mu ngo faustin nawe twagira mu ngo faustin yari kwiyamamaza afite ingengabitekerezo bakamwemerera ko yiyamamaza afite ingengabitekerezo kandi yabigaragaje tujye twumvikana ahubwo ikibazo ibyo ngibyo ni uko iyo agiye gutora turaza kubigaruka uko iyo impamvu ayo majwaiyo abona aba yiyamamazanyije bando ubundi ni ba philippe ni ba de na pl amashyaka ubwayo yamaze kwiyemerera yuko nta wundi muntu ubona ashoboye uretse we abo ngabo abungabunga bavuga ngo dore demokarasi da demokarasi efuperi irahimbye kandi iteye ubwoba nuko rero rwa noneho i burayi no muri amerika ati ni mpamvu bameze bati impamvu adi yatanze urugero niba ari kuri ba rigane yerekana uburyo ngo amajwi ngo bagiye babona ari munsi ya mirongo itanu ku ijana make cyane ngo ariko bagatsinda bikarangira abatora biterwa wenda n'uko itegeko nshinga ryaho ribivuka ariko se ngo kandi ngo ntago bakunda abaturage abanyaburayi abanyaburayi ntibakunda abaturage babo hano ni twebwe dukunda abaturage babo bacu twakumbye kubirebera no mu bihe bikomeye mu bihe bya kovide tukanabirebera ngubu mu burayi tubenda turebe abatura umuntu uda w'umushomeri utagize udafite akazi bigenda bita ubuzima bwe buba bumeze bute buriya abantu bahungirayo n'abirabura bagahungirayo iyo bamaze kubona ubuhungiro badafite n'akazi twumva ngo batangiye guhembwa ku buryo babaho baba bakunze umunyamahanga w’ahandi waje kandi tuzi ngo ibyabo bararonda cyane n'ibiki bakanga umuturage wabo baricara nibura bakavuga bati mu gihe iki n'iki twarwanyije ubushomeri mu buryo bungana gutya gutya bakerekana statisitike ahangaha mu rwanda biraba yeweho ko isi yubakiye ku kintu cy’ikinyoma kigendanye wenda nka za amerika aho ngaho kigendanye n'ibintu byo kwiharira cyangwa se bya kapital ariko ugasanga nibura abaturage babo nta muturage uzasanga hishwe n'inzara nk'uko hano umuntu apfa kwitwa n'inzara ugasanga yaragwingiye mu buryo bwose ugiye ntabwo rero wajya kugiranya ngo ugereranya ahangaha ngo impamvu ngo ubu ngubu ubuzima bwaho tito rwose sinzi turaza kugaruka ku byo abantu benshi bagiye bamusubiza ahangaha kandi n'abantu bari mu rwanda ubona bagaragara uko bagiye nawe bamusubiza ariko ikintu na nanone tugarukaho kandi nongera guhagararaho niba fpr ikundwa n'abaturage ikumvaho ko yifitiye icyizere kubera ikihora igenda mutuyira gosha turuwate igenda iburiza abantu ngo bo kwiyamamaza ari ibyo ko niba bavuga bati baravuga bati twagira ngo yari yamamaje abona amanota atatu ku ijana simbizi icyo gihe sinanato bimenyanane nananagize noneho bakavuga bati twagira ngo yabonye turapfuza sibyo ngo kubera ko ngo abanyarwanda batamwiyumviseho kuko ngo yari afite ingengabitekerezo sibyo aho niho wibaza niba babona ko yari afite ingengabitekerezo cyangwa se yari atarabereye abanyarwanda cyangwa yari afite ibitekerezo bishobora kugira aho byoreka abanyarwanda bamwemereye ko apasa gute gusa ni naho tugarukira burya tukavuga tuti buriya hari ijambo duha efuperi bitari binakwiye niho hantu umuntu abigayira kwinjira mu matora ubu ngubu niho turi winjiye muri mu matora komisiyo y'amatora uzi ko udafitemo umuntu n'umwe ubundi twagira mu ngo ya ubundi iyo mu matora gukora mw'icyo azi neza ko amajwi atari buzayabara umuturage ikintu kimureba urumva ni ukugenda akinjira mu cyumba cy'itora bamubwira ngo turaha bamubwira batifata urupapuro yatora ntazamenye uburyo nyuma niba azatora bamara kubyuza bose bato twagira muri urugero bakabifata bakajya kubimena bakazana ibindi by'abandi bato aba bamara ari za komisiyo z'amatora kera nibo bazitangira ubuhamya bakavuga batidora uko twabigenzaga ibikumwe ngo byenda hari abagira baza bati ibikumwe byenze gucika kubera iki se nturangiza ngo tujye nini wabuzwa n'iki gutora ijana ku ijana se ukuntu ahubwo ari n’igihe bizajya binanarenga ni’janisha bikanagera no mu ijana na mirongo itanu ku ijana cyangwa magana abiri ku ijana nabyo ubibaze neza buriya ucunze neza ugahita ubasakiza bamaze kubavuze tugiye kubara amajwi wasanga byanarenze n'ijana bikanarenga n'umubare wagombye kugira bityo rero n'ibintu bya foromalite byo bitandukanya ntibintu uvuga ngo byahageze niba bumva ari abagabo si mwibaze impamvu ndakubwiza ukuri efuperi itorwa ijana ku ijana cyangwa nubwo bya mirongo icyenda ku ijana nubwo byaba mirongo inani na gato ndetse nubwo bya mirongo irindwi ku ijana ariko reka dufatire kuba ivuga yaba ikeneye umusirikare w'iki mu rwanda yaba ikeneye umupolisi w'iki yaba ikeneye daso wiki cyangwa umunyirondo wiki cyangwa ibintu byaba byikora ibintu byaba ari paradizo kubera iki niba igihugu gikunda fpr ijana ku ijana gikunda perezida wabo ijana ku ijana nta kibazo nta nubwo yajya agenda afite umurinzi mu gihugu ibyo bintu wumva ko ko ari byo atari byo ashyira agatoki hejuru niba yumva abanyarwanda bamukunda ijana ku ijana ku buryo bamutora ijana ku ijana niba yumva abanyarwanda bakunda fpr ku buryo bayitora ijana ku ijana efuperi ishyiraho abarinzi b'iki babo bayobozi ku buryo umuntu anagenda ugasanga imodoka hano niba ageze i remera agiye kwerekeza igitarama nyabugo imodoka zikaba zikabazahagurutse izindi bya bubu bubu uburinzi ntabwo waba urinzwe kuriya yajya agenda mu gihugu yaje akajya agenda ananasinzirije kuko azi ko abantu bose bamukunda najya no kugwa bahita bamuramira nta burinzi yaba afite na butoya igihugu cyaba kimeze neza ifite umutekano kizeye yubuyobozi gikunda ubuyobozi yaba asigaye mu mutekano uwo ari we wese urumva ibyo rero mu by'ukuri ntekereza ko wabibeshye iki wabibeshya abahinde burya ari miro ari ijana ku ijana cyangwa mirongo icyenda n'icyenda ku ijana nta n'umwe waguhungabanya aha rero nibyo tito yavugaga ariko hari ingero nyinshi burya nawe yirebera kandi akabona ko ahangaha aba yihuse cyane kuvuga ibi ndakubwiza ukuri yuko ni wanyu na so na nyoko ndetse n'umuryango wawe ugiye kwiyamamaza nabwo ntiyaba gutora ijana ku ijana urabwira abantu ngo tumuna turi ku ijana ku ijana kandi nawe ushobora kuza umuntu wibyiye ati ngiye zindi mu mutoye abantu y’inkotanyi rwose ibyabo birasetsa cyane kandi hari n'igihugu ureba ugasanga biteye agahinda noneho rero baravuga kugeza iyi saha bati “ tugiye kujya mu matora mwaka utanu ni amatora y'abadepite kubera iki batinya yuko uwo ari we wese uje bamwikanga sibyo baramwikanga bakagera n'aho bikanga barafinda saa siti kubo feredi nawe siyo yari afite ingengabitekerezo tekerezo ni umurwayi wo mu mutwe i iyo bamureka niba warwaye mu mutwe akajya kwiyamamaza wowe warwaye mu mutwe abanyarwanda nibo bari kureba ariko uzi ko abanyarwanda nibo bari kureba ati ntabwo twatora umurwayi wo mu mutwe kubera ko bari kubona reba umuntu wese ugerageje kureba kuri iriya ntebe bigenda bite byahereye kuri inde byateri basiteri yicaye kuko yayivuyeho byaragenda ngo yashinze ubuyanja bande bose badiyane bahingabire bande bose bende barafindagindera ndobo ninde bavuga ko aziyamamaza ejo si nzu bari babitangaje mbere mu matora ya bibiri na makumyabiri na kane karasire mabure yariya bivuga ati ngenzi yiyamamaza areba ahantu ari muri gereza n'ubu rubanza rw'umenyaro rutarasomwa muri bya bindi yajuririye bigendanye no kuba afunguwe byagateganya ugerageje kubera icyo ugerageje gutekereza kwiriya ntebe no kubivuga ati nzayiyamamariza kucyo ahita ashakirwa ibyaka byamunyuze bishatse kuvuga iki bishatse ko ari ugutinya guhangana wari wabona icyo bita deba iba mu rwanda ngo umukandida fpr yatanze agire igihe cya deba cyangwa se cyo guhangana mu bitekerezo mu buryo bweruye nk'uko ujya ubibona muri amerika aho abademokarate n'abarepubulika nka perezida umwe ajya hariya cyangwa undi hariya bagahangana mu bitekerezo bakavuga ati nge nzakora ibi nzakora ibi bagahanga niba imbona nkubone imbere y'abanyarwanda kugira ngo bumve urushundira hariya tugenda tubibona muri amerika tukabibona mu bufaransa tukabona na hehe ariko hano umenya umukandida wa efuperi igihe nakora ni igihe ni ukugenda imbere y'abanyarwanda babwira dore ibi ni ibi ni ibi oye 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 ibi ni ibi oye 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 none si ibyo ngibyo nibyo wavuga ngo dore demokarasi ngo haba amatora ukagira ngo ni ibirori abagiye kunywa se none si ubundi babibabwiye ni uko nyine baba bazi uko aba none nibyo tubabwira twebwe si byo umuntu wese wese uzagerageza kugira ngo abe kontere cyangwa se azarebe aho hantu babona afite izo mbaraga ni ukuvuga ati ngengabitekerezo uyafite ngengabitekerezo abadafite ngengabitekerezo n'ibande bemerewe kujya mu matora ni wa wundi waje ahimbaza cyangwa se kugira ba philippe mpayimana babandi bazagenda bagashyira hariya bagatenga intebe zimwe za megamirwa ndabona gutenga intebe zimwe za megamirwa za sheze bamara kuzitenga hariya akicaraho wenyine ategereje ngo agategereza abazaza kumureba yabona dore dore umukandida uriya nta bantu afite ni pe ni nariya mashyaka ari mu kwaha kwa fpr amwe yemeye ko itegeko nshinga rigomba guhinduka kubera ko nta wundi muntu babona wayobora igihugu uretse uwo bari kuvuga ngaho mbwira umbwira gute umuntu yamaze kwemeza ko adafite ubushobozi tubigaruke ko kw'icyo kintu buriya tugiye kutuvugishije ukuri umukandida wa fpr yiyamamazanya n'andi niba bariyemeje bakavuga bati duhindure ikitego nshinga ariyo amashyaka yose akemera ati twibwe nta wundi muntu twabona uretse uriya barangiza ngo bagiye kwiyamamazanya nawe kandi waramaze kubona kubwira abanyarwanda yuko uba udashoboye ahubwo ariwo ushoboye bishatse kuvuga ko n'ubundi uri kujyamo ari uguherekeza ibyo ngibyo ntabwo we waramaze kubirangiza kera werekanye ko wowe uri nawe ute nta kintu ushoboye ibyo rero ni ibyo abanyarwanda turabizi ariko abenshi bakicecekera bakicecekera kubera ko

none si nyine niba ari gushaka ko umukandida wa fpr fpr ndaboro yabanje kubyemeza si byo y'ubwayo irareba y'ubwayo ikabona ko umuntu iyo bimeze uko yiyemeje none se abakandida ba fpr bazabyanga gute kandi aribo bagize umubare munini w'abakandida bari nako abadepite ba fpr bazabyanga gute kandi aribo bagize umubare munini w'abadepite none se abadepite ba psd na pl na za pdp na za niba ari pedepe niba ari pesipe niba ari pesipe n'ibindi n'ibindi ni abariyeya bafazire azabyanga gute kandi ari mu kwaha tujura avuga ati twebwe dushyigikiye umukandida niba uzabyanga kandi bose bose bagenerwa nawe muri izi ubwo iyo ngongo abaturage nturangiza uzagenda ushake abayobozi b'imidugudu abaturage muzamu abaturage abaturage nawe kubera bwa bwoba n'ejo bundi ntageraho wenda agira inka n'izaba ejo bundi bazavuga ngo ndumwanzi w'igihugu ngira ngo murabizi uratangira gato ubu se urebe nk'uyu munsi iyo ubona ni ingero nyinshi turi kugenda tubona itangazamakuru aho abaturage bavuga ngo umuyobozi w'umurenge cyangwa se abayobozi baratubwira ngo ibyo tuvugana n'itangazamakuru bakababuza kuvugana n'itangazamakuru ngo mujye mugenda mubibwire abanyamakuru ibibazo byanyu ubwo si umuyobozi utazi akamaro k'itangazamakuru ubundi igihugu kidafite itangazamakuru igihugu kidafite demokarasi, igihugu kidafite iki kidafite ubwo ubuvuvu ngo cyubakiye ku kiza niba umunyamakuru wemewe niba uburetse ko burya ari umunyamakuru wemewe na leta n'umuntu uwo ari wese yaba umunyamakuru kandi amakuru akayatangaza ni ukuvuga ngo rero niba abayobozi bitwara mu ubwo buryo kandi ukumva nta ntawigeze abibahanira wigeze agira gutekana abaturage babitangaza urumva mu by'ukuri ibindi bizagenda biteze bihita bisobanurira mu buryo butavuguruzwa cyangwa mu buryo butajijinganywaho uko imiterere n'imitegekere yahani imeze ngaho mbwira rero niba umuturage wamukoreye ibyo ngibyo wamutoromatije gutyo ukamwira ko ntacyo uzamumarira mu gihe avuganye n'itangazamakuru yo mu gihugu igihe uzamubwira none ngo nudakora ibi ibingibi ntacyo nzagukorera mwikorere ibiseke mugende ukemeza ukabyina ukagenda ugira gute koko ariko se tuvugishije ukuri muzi ukuntu guhinga bigorana muzi ukuntu kubaka bigorana umuntu yagusenyera inzu ubutegetsi bwagusenyera inzu bwarangiza ukavuga ngo umuntu azaza ngo urumva ibyo bishoboka umuntu yakurandurira imyaka ngo uwo ngungu waje ngo urongere uramutoye tuzapinge tuzapinge niba fpr wumvaho ko wiyizeye kandi ukungwa n'abaturage mugabanura izo nzego muvuga muti kuba ukundwa n'abaturage ni uko bakoreye neza izo nzego zirirwa mukura abasirikare ku muhanda n'abapolisi bagenda bajya mu bigo kuko igihugu gikunda gitora ijana ku ijana bishatse kuvuga yuko kirimo amahoro ijana ku ijana kuko gikunda ubutegetsi ijana ku ijana ubwo ngubwo nibagenda bakicarariye ntawe uzahungabanya undi kuko bose bahuje umutima ni ukuvuga ko niba batoye ijana ku ijana bose bahuje umutima icyo ni icya mbere inzego zose abo badaso n'abo banyerondo birirwa birukanka n'abantu n'ibibando n'ibiki n'ibiki bagenda bicara mu rugo tuzareba igihugu kizaba gihuje umutima ijana ku ijana tuzabire ikindi none tubasaba niba mwizera mukunzwe n'abanyagihugu kandi mukunzwe n'igihugu ikintu bita komisiyo y'amatora duhora tubasaba mu isese irangire mu isese noneho tuzavuga tuti reka turebe uburyo hajyaho komisiyo itari komisiyo ishingiye ku ishingiye ku iteka rya ririnira ahubwo ishingiye kuri komisiyo y'abanyarwanda bashaka babona yabarenganwa cyangwa se hazazeho uburyo bwo kubara amajwi yaba ari mu buryo buri pibulike cyangwa se mu buryo bw'uko amajwi ashobora bashyira amasanduku hariya cyangwa se afungishwa imibare y'ibanga ajye hariya ubundi umuntu ajya vare abare atorere bo kujya kwiherera harya muri twa twumba bashaka bashyire hariya nibarangiza gutora abantu babarire mu ruhame bareba abantu kuko abantu bareba batidore bari kubara gutya bari kubara gutya bari kubara gutya naho ubundi ngo bashyize mu indorerezi ari naho wumva nk'indorerezi bazirukanye hari aho byagenze gutya naho si ukuntu si ubwo waba ufite nteko kutorwa ijana ku ijana ukagira izo mpungenge hano rero tito ibingibi yavuze ahanini yabivuze abigana n'ikinyamakuru cy'ahantu mu rwanda aho abavuga ngo rutaremara asobanura impamvu abanyaburayi n'abanyamerika batumva ko kagame yatsinda amatora kuri mirongo icyenda n'icyenda ku ijana noneho umunyapolitike zitora rutaremara uri mu bagize akanama ngishwanama k'intararibonye akana angishwanama k'intararibonye umutekinisiye cyane asobanura ko impamvu abanyaburayi n'abanyamerika babona ko ari ikibazo kuba perezida paul kagame yatsinda amatora ku kigero cya mirongo icyenda n'icyenda ku ijana ariko ikigero cya mirongo icyenda n'icyenda ku ijana ni ikigero kinini cyane ntabwo ari ikigero cyo kwisukirwa rutaremara yasobanuye ko i burayi abayobozi badakorera abaturage ahubwo bakorera udutsiko duto tw'abanyembaraga bafite imitungo myinshi ni ukuvuga ngo abayobozi ntibakorera abaturage ahubwo bakorera udutsiko duke duto none si burayi biba amajwi uwatsinze siwe utsinda buriya bariba mu bariba abanyaburayi muratubwira muri rusange ati nicyo gituma iyo biyamamaza iyo biyamamaza babeshya abaturage ngo bazakora ibinibi ntihagire igikorwa igikorwa abaturage babo usanga baranze abanyapolitike bavuga ko ari abanyabinyoma ko na politiki ari ibinyoma nyamara politike ari ukuyobora sosiyete ukayifasha gutera imbere gutera imbere ni ukuvuga ko u rwanda rwateye imbere kurusha uburayi harimo arashekeje cyane rwose uretse ko atari no gusetsa ntavuga ko ari ukubabaza gusa ubu mu rwanda none se uravuga uti ibyo bemereye abaturage ni ibice ku buryo bagira ku buryo bagira gute bavuga bati twagejeje ku baturage ibi ni ibi kurusha iby'abanyaburayi bagejeje ku baturage babo nibura nawe ugize ikibazo baramukurikirana nk'umunyaburayi ku isi hose cyangwa umunyamerika ariko umunyarwanda ugiriye ikibazo iwawe arahera burundu ukazategereza wazajya umuntu akagira ikibazo imyaka umunani wajya kubazamo iyo ntabwo nari nkizi kandi ayobora aho karere mu nzego zituruka hasi no hejuru ariko umuntu wavuze nabi efuperi bakamumenya noneho minyapolitike uri mu bakomeye mu rwanda yakomeje asobanura ko kubera uru rwango abanyapolitike baba bafitiye rukomoka ku kuba badaha abaturage ibyo baba barabasezeranyije amatora yitabirwa na bake cyane ugereranyije n'abemerewe gutora ati birabatangaza iyo babonye amatora ari umunsi mukuru abaturage bose mu rwanda rero ntabwo mubizi ubu noneho hagiye gutorwa umuntu ushakwa n'abaturage mu rwanda cyangwa waba ya kompetisiyo nk'imwe iba iburayi namerewe kuko abantu bagahangana nyaguhangana ibirori byajya bya mwabona ibirora ahubwo ntabwo mubura abona ibirori mubona hano mwababwe ngo mwambare na mugiye gute nka bya bindi mwabonye ngo ncogam igiye kuza agafata abazunguza bakabambika ibikoyi niba ari ibikoyi niba ari ikimyitero bakirukanka nabi inkoko z'intuza z'imineke kugira mwereke isi yuko ibi bantu bazunguza reka da ariko twagiye tureka ibintu niba bya bindi bakoze ntibihariya mu mugitondo abantu bakunda kumwazika mbuzajya kuri uyu muhanda uva mu mujyi guhera ku murenge wa gitega muzabona ukuntu bazanye ibintu by'intuza bashinga ku muhanda ni ukuvuga ngo ibi ni amakava bandika inyuma ngo visiti rwanda ibintu nk'ibyo berekana utuntu nk'utwo tw'udushusho kuri bya bintu bishushanyijeho ubundi bazamura utuntu tumeze nk'udukuta ubundi bagenda bomekaho bya bipapuro ngo ni nko gutaka iki umugi ikintu bari guhisha muri igice iyo ugiye inyuma ku mpamda yanjye iyo ugiye inyuma ya biriya bintu bagize hariya urabona ni ukuvuga bati iyi modoka ntizajya zicanu zizajya zirebera gutya hano iyo ugiye inyuma uvuye mu modoka cyangwa se iyo uhagaze ukareba inyuma uhita ureba icyo guhisha inyuma ya mazu yo mu gitega ameze kuriya ya cyangwa abanyamahanga batagenda bafotora aya mazu ya hano bahita birebera ibingibi ni uko gukora ipolitike masike nukuzaga kubita iki masike mu ntuza bakavuga bategore bagakubita masike hano mwizerwa agahinduka undi muntu kandi mwizerwa agahinduka undi muntu kandi imbere harimo undi muntu yewe mbega ibintu abafitiye afatiye ku rugero mu matora yo muri amerika rutaremara yavuze ko yabaye muri yose mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo inani na rimwe yegukanywe na na ronalde hatoye hatoye abanyamerika mirongo makumyabiri n'umunani ku ijana mu bari bemerewe gutora we atorwa na cumi na bane ku ijana nyine ni makumyabiri n'umunani ku ijana ariko yagize cumi na bane ku ijana bya makumyabiri n'umunani yahereye aha abaza ati ushingiye ku gisobanuro baha demokarasi ari perezida arigane na perezida kagame uwo abaturage bishimiye ni hari abanyamerika bashobora gutora cyangwa ntibatore hano mu rwanda bakubonye utagiye gutora bakubaza impamvu utagiye gutora abenshi ndetse buri mudugudu ufite aho uri butorere wamara gutora ukanivivuza ku buryo utagiye gutora bazakubaza baranaguhamagara batiyuko kutaraza gutora bakazinduka banabirukangamo bati mujye gutora muri amerika hari umuntu uza kuvuza ingoma cyangwa ifirimbi cyangwa mu burayi ngo mujye gutora si ugutegereza ngo isano ibiro by'itora birafungura uyu munsi birafunga uyu munsi hano mu rwanda mu midugudu ngira ngo komantere Banyarwanda ziba zirangamo mugomba kuzishyiramo umunsi w'itora iyo ugeze bigenda bite hari abatajyayo kuko wenda baba biteye n'ahandi baba baragiye cyangwa se bakagira ariko munsi w'itora ni ukuntu nyamwamuze muze mujya gutora ku buryo umukuru w'umudugudu amenya byanze bikunze abaje gutora nawe aba ahari noneho rero abona impamvu perezida kagame atorwa n'abarenga mirongo icyenda ku ijana ari ebyiri utarimo arabona impamvu ebyiri zituma perezida kagame atorwa n'abaturage barenga mirongo icyenda iya mbere ngo nuko abanyarwanda baba mu mashyaka bashaka guhiganwa na kagame abenshi baba bataragira imihigo ingana n'iye ngona uko abenshi ngo baba mu mashyaka ngo babe bataragira imihigo ingana n'iye nyine ababa bajyanye nawe buriya n'ubu ntabwo baba bafite imihigo ingana n'iye iki ngiki wenda arakivu abo bajyanye nawe mu matora bari guhiganwa kubera yajyanye n'ande na philippe yajyanye n'ande yajyanye na psd na pl yajyanye na mukabaramba riveri ba bandi bemeje kera yuko nta wundi munyarwanda babona ushoboye uretse kagame ntundi se ubundi waba waragendwa n'umuntu wemeye ko itegeko nshinga rihinduka ndetse hari n'aho bagera bari vera bati turamuhariye kubera ko nyine baba babizi baba bari kumwe bariya baba bari fpr yinjiye iri muri ayo mashyaka buriya baza kureka abakombozi na pr bagakora nk'uko bakoraga kera hakaba harimo abantu bari wa ji orujinali ntabwo baba bagize gute haba habaho kompetisiyo ariko harimo abantu bazagenda nyine bakwemerera bati nta wundi tubona nk'bimwe bya ba frank nabo bo bagiye batituye ku rega itegeko nshingano ryahinduka n'iki ariko mwabonye hari aho yagiye kwiyamamaza bamuha ngo aho yiyamamariza akajya kwiyamamariza mu irimbi na hehe kandi ari frank da birashekeje cyane noneho ariko abandi baza bashyigikiye amacakubiri arongera ko ngo abandi baza bashyigikiye amacakubiri ikaba ari ari uko abandi baza bashyigikiye amacakubiri abanyarwanda batakibonamo batagisha batagishaka yatanze urugero kuri twagira mu ngo iyo kubona amajwi atatu ku ijana n'abaza bigisha ingengabitekerezo ya jenoside bagahanwa n'amategeko ni ukuvuga ngo umuntu wese wese wee wese utabashije kwiyamamaza daboro abafite amaca kubiyitwagira mugo se kuki batamufunze nibyo bintu burya kujya kwiyamamazanya na efuperi ubungubu ngo ugiye kwiyamamaza ngo abaturage ngo bazagutora muri bo baza kuriya mbona ari amakosa bari gukorwa si sibyo twagira mu umugungu ngaho ko yaraje ariyamamaza ariyamamaza sinzi uko byaje kugenda ariko nanone twajya mungavuga ko bamwibye amajwi nta ntego twavuga bavuga bati twatora ndeba ukarararo n'arindi ndi muri mu rugo bamanuye kwisite y'itora bumva ngo twagira ngo yatohari ijana ku ijana hari umuntu wavuyemo uramwibuka mpaka niye mpaka niye deni uramwibuka mpaka deni rwose imana imuhira uko adashira yari imbera kuri ikomeye cyane yaratabarutse ahantu tutazibagirwa mpaka ni icyo gihe mu isantire y'aho bita ku mubuga ku kibuye yari ari kolombereje pe we n'umugore we ashaka nawe hano twagira mu amungwagira amanota ijana ku ijana gute kandi njye n'umugore wanjye tutigeze tutigeze dutora tutigeze dutora kagame twatoye twagira mu ngo yagize ijana ku ijana gute n'abandi bati ibi ibintu ntabwo bishyushye bikoze byarangiye bite hari ukuntu wibuka niba mu buryo rwose bunanarengeje ibyo kwiba rwose tujye tuvugisha ukuri ntiburobe na masike ukavuga uti ahangaha ntabwo habaye ijana ku ijana habaye mirongo irindwi ku ijana wenda nubwo wabaye hariko hari uburyo bwiii bugahita wigaragaza ko ukoze ibintu bitari byo ibiro nibyo eeee tutavuga ngo ngo ni uko ngo haba hari abafite ingenga bitegenza uwo ntibabuyumvemo ahubwo iyo aba ari ubwuzati nuko dufite nyine agakurya kuba dufite komisiyo y'amatora ishobora kutubarira uko ishaka igatanga amanota uko ishaka kandi ikabikora uko ishaka kuko nta muntu n'ubundi none iz'ubundi abajya kwiyamamaza babara amajwi babara amajwi bafitemo bakurikirana ibintu byabo baha abaturage se nibura ngo barebe ngo barebe bati baravuga ngo indorerezi indorerezi mu byumba byose byose zikore mu byumba byose byo mu gihugu noneho mu gushimangira ko abanyarwanda bakunda perezida kagame rutarimara yibukije uburyo ubwo babonaga ko manda ya kabiri igiye kurangira basabye inteko ishinga amategeko ngo ihindure ingingo y'ijana na rimwe y'itegeko nshinga yamukumiraga kwiyamamariza manda ya gatatu babisabye bande abadepite abadepite benshi ku bwiganze muri iri shyaka fpr abandi bo muri ayo mashyaka yayanda ndavuga yuko n'ubundi ashyigikiye yuko ibyo bintu ntunize ijana ku ijana mu nteko uhita usanga bashyigikiye yuko itegeko nshinga rihinduka kubera ko nyine baba barabyigiyeho umushinga hamwe noneho nibarangiza bazabwire za nzego zose guhera ku rwego rw'umudugudu mutukutuba abamudugudu benshi usanga bamamaza fpr abandi biki biki twese ubundi abaturage biba bizagenda biti ikintu twagombye kumenya ni uko abaturage bo mu rwanda nubwo twagiye tugira ariko guterwa ubwoba ntabwo bibura guterwa ubwoba si byo noneho ati abanyarwanda muri iki gihe bamenye ububasha bahabwa n'itegeko nshinga babonye aho kagame agiye kurangiza manda ya kabiri kandi igihugu cye basaba eh, ko iyi ngingo ihinduka rutarimara yavuze uburyo inteko ishinga mategeko imitwe yombi yakiriye icyifuzo cy'abanyarwanda igahindura iyi ngingo perezida kagame kemererwa kwiyamamariza manda ya gatatu n'izindi ebyiri uyu munyapolitiki abona muri demokarasi nyayo abaturage ari bo bashyiraho ubuyobozi bashaka ati ntabwo gusa ari ukunzwe n'ibihugu by'iburayi na abogusa, kunzgue, niji, niji, niji amerika nk'uko bashaka kubibona mu bihugu bya afurika bazabikora ariko yaba ibi bavuga ngo abaturage nibo batora yaba abaturage bahabwaga ijambo ko bagatora bamara gutora nibwo koko twareba bari kuvuga yuko ko bari kubivuga bahamanyije n'umutimanama wabo cyangwa se bari kubivuga bahamanyije n'ubushake bwabo n'uko bo babyumva ntabwo ibi ngibi ariko bimeze bakunze iburubuga rwacu kuri Ganza gito rwose ngira ngo n'abaturage barabizi kw'ibyo avuga nawe aba ari kwiganira kandi azi agatekinike karimo tubahaye urugero ngewe uzamburanya niba bumvura urubanza barutsinda bazareke tujye duhangane komisiyo y'amatora ibe uko abanyarwanda bayishaka atari ko efuperi yishaka tuyishyireho konditiyo n'intego nidushaka tuvuge tuti dushyize ikintu kiri hariya mbega ku buryo amatwi agaragara neza iyo bashaka bazazane n'uburyo bw'ikoranabuhanga burindwa mu buryo bw'ikoranabuhanga nubwo u rwanda rwateye imbere mu buryo bw'ikoranabuhanga turibe urahabona ko uko ibintu biri bugende noneho rero abantu urabona ko n'abanyarwanda bagize bagiye bashyiraho komantere irangi nashyizeho dani abuzi nubwo nubwo watorwa na famiye zawe ntabwo zagutora kuri icyo kigero rutarimara yabibeshya abatazi uko bigenda niko ahangaha navuze noneho rero aru waza ishami miyati sevure ibyo bivuze uyu nguyu siri wenda ndashaka kukumenyesha ko umubyeyi w'u rwanda atorwa ijana ku ijana ahubwo wowe umutima uzaguturikana kuko kagame akwiye kuyobora u rwanda ubuziraherezo iyo ibaze ngo ashobora kuyobora u rwanda ubuziraherezo niko intore zibyumva kuyobora u rwanda forevande vubu niteka ryose ni imana ni mesiya numvise ngo asubiza ngo ubuzima mu bapfuye niko nuza yavuze ni ndera hari umu ntabudoro niba ari ikiruriya mushehe nderale wasubiza ubuzima mu bapfuye ibintu bibabaje cyane bakunzi bacu rero bakunze iburibwa rwacu kuri ganza ndetse no kuri tsinda ibi nibyo baba bavuga ngo azayobore ubuziraherezo noneho rero navuga none se ubyita ijana ku ijana kuri nde gute kandi ntarimo noneho ari wowe bita Imana inyase nawe ngo ubwo ntumubeshira niba koko ari we wabyivugiye atabihitiwemo afite ikibazo gikomeye cy'imyumvire n'ubushishozi buke cyane aragereranya ibintu bitagereranywa gusa imyaka iyo ibaye myinshi abantu bakuru nanjye wenda nzamuba bahindura bahinduka abana uyu ni umunyarwanda ntuzi bita ngo nishimiye imana inyase ye ifoto iraga ubwo rero umusaza wacu ntimukamugore mumubaza byinshi igihe agezemo nicyo kumubwira ibitekereke ibiterekeranye na politiki uyu uyabwiraga ni uyu munyamakuru ntuyubute itati muramubeshye ibi ntabwo ari byo noneho yero adorufe habimana uyu musaza wabaye muri ogisida akihandagaza akabeshyara akabeshya riva genda rwanda waragowe ngaho ari umujyi mu mumbwira ibi ngibi rero ni amateka ubu ngubu rwose siensi muratubwira hano bamwe ibyo bihugu niba biba goko noneho kingu niba ari no mu mupake ibyo bisobanuro ni ibyubusa kuko nta kuntu byakumvikana kandi abakora iyo mibare bafite ikigero cy'ubuguri kiri hejuru nono nsengeri iyumva antoine ni bazi ni uko bazi ukuri kose none isashaka fpr inkotanyi itinya ikintu bita demokarasi bya hatari aha turi kumwe demukarasi ngo bazazubwe mube demukarasi none nsengeri iyumva aniseti abanyapolitike n'izo njiji za mbere abayobozi benshi bo muri afurika habayeho amatora meza yacungerwa neza mirongo icyenda n'icyenda ku ijana batsindwa niko ari kuvuga noneho mani iriho tayifu uretse n'abanyaburayi cyangwa n'abanyamerika hari n'abanyarwanda batabyumva neza uretse n'abanyaburayi n'abanyamerika harimo n'abanyarwanda batabyumva neza noneho nta wabyumva ata atekereza neza uyu ni uwo bita nibari sitiriti perezenti wakinga noneho rero uwo uwo uwashaka uwo niwo ushaka umugati wo wo kwa kagame kagame na cumi nane ku ijana uyu ni ayishami cumi nane ku ijana ya popirasiyo rwandeze ntabwo imwiyumvamo ni gute yabona iyo iyo purusantaje yose nagende ahende nyine kuri kurazwi noneho rero sawuri sawuri kankindi umuntu yaba akundwa akanatorwa mirongo icyenda n'icyenda ku ijana ndabona atokenera ingabo zimurindira umutekano ndabona atakenera ingabo zimurindira umutekano none akazi uwo bita habyambere alegisi ni imana ibizi niyo ibera hose icyarimwe hano bandika imana Ni ntimukajya mwandika abantu mwandika imana mujye mwandika mu izina ryawe uritangiza inyuguti nkurikubagira ko izina ry'imana ukaritangiza inyuguti ntukoneye ibintu birirya ramba zatuye twubaha imana cyane noneho uwo ariwo bita minisita perezida nonominani elisa niza perezida ndashaka kuzobonana nawe kuko hari byinshi nifuza kutuyaga noneho nzeyimana abudara ariko ubundi abanyaburayi bamenye ibyabo bakaturika ko ibyabo ari ukuduteranya kubera inyungu zabo baduteranya se kubera iki mwaretse kwiteranya nk'itandukanye niba bateranye noneho claude iri irutungabo arashoboye mutama noneho nizeyimana francois saviye nitwe tuzi icyo atumariye ibindi ntibigumanire ibyabo nonono na dine nana kagame nta matora yatsinda nonono uyu mutabaro kaje muve araseka cyane nonono y'umunyuza jacques rutaremara ahubwo bamwite ruremara kuko ashaje ntabwo se arumva ibyo bishoboka gute uretse kwa kagame nyine huzuye ubuzwa nk'ubu hano turi gusoma ku kinyamakuru bwiza twekomu nicyo turi gusomaho iyi nkuru. ubwo se wasobanura impamvu y'undi muntu gute utari mu bitekerezo bye noneho uwo bita amani joseph ariko uretse uburimangatanya ni gute umuntu yatorwa mirongo icyenda n'icyenda ku ijana ahari niwe wenyine uri mu gihugu ese ashaka kuzategekera no mu ijuru ni mu mbwirire banyarwanda biragoye noneho uyu nguyu nawe mirongo ine ku ijana bo bajye bareba butabingwa bajye bareba ibibera ibibareba kagame ajya tuvuga mbakarasi none nk'uyu muskwasi we wakabaye aza gusobanura ibintu bitafite n'umurongo pe wamubaza gutanga umugabo wa cyenda arabona byakunda ntamaze gutanga umugabo w'akenda arabona byakunda aha rero ni ikinyamakuru bwiza poycom cyasohotse kuri uyu munsi ku itariki reka tujye tunanareba n'igihe biba byasohokeye kuri ayo inkuru saa cyenda ane kuri itariki ya makumyabiri na kane z'ukwa karindwi bibiri na makumyabiri na kabiri saa cyenda na makumyabiri n'ine niho iyi nkuru yasohotse yo kuri bwiza kigana ubona bagiranye na rutaremara avuga ati abanyaburayi nta demokarasi ibanga abaturage niibisambo bakorera udutsiko <laughs> ariko mu rwanda tugakorera abaturage twaragira gukorera abaturage tugafata imihanda eh, tugakuram ntudutoya tugafata cagwa ciwe mu gihugu akagira bagomba kuzinjiza icyagura maganaatu kikagura ibihumbi bitanu gafata imiceri bati baturaje tugiye guhinga umuceri ariko mued <laughs> hagafata ibirayi “Mujye mugenda ibirometero cumi na bine mwikoreye ya ni ibirayi kandi abaturage banatanze umusanzu wikuyeho umusoro kugira ngo bakorerekere ariko ntibagikore aho ni hehe haryariye hariya ku gisenyi ndabumva narabivuzeho aha ngaha ngaho rero namwe mumbwire u rwanda n'abanyarwanda rukeneye gutora fpr ikaganza ikaramba igasugira ndetse ikanasagamba ku butegetsi ngo ikorere abaturage neza bahe abaturage bahe mpana ube hafite abara isi yacu si ibyo ngibyo se ngaho rero ndumva niba tito hano ngira ngo abaturage nabo bagiye bamusubiza ubwigenge bwigenge kwibohora kwikukira ndumva rwose muri rusange ibi bintu ni ibintu biteye ibibazo ikibazo cy'ubukene nyuma ya i kigali mu rwanda abimukira muri yuke bazagezwa mu rwanda ok ndumva rero turi kugana ku musozi w'ikiganiro nanjye ndi kunyuza amaso ko ibintu bimeze aha ngaha ariko ngira ngo ibi ni ibintu biba biteye iki biba biteye agahinda si no gutera agahinda gusa ahubwo ni nini wabuguti ni nko kwifatira abanyarwanda kwifatira abanyarwanda mu buryo bubabashe bagize abantu ino ariko ngo igihe kizagira abantu mbega bavuge kandi ibi byose bazaba babigaragaza cyane ko babizi abagiye mu byumba by'amatora nibo bazi amabanga ibikumwe byabo uzasanga bidasa n'abandi wenda tuganiye ku musozo rero tubashimire uburyo mukurikira ibiganiro byacu n'uburyo mwakoze sabusikurayibi uburyo mukora sheya mukomeze mugerageze dukomeze dufatanye kugira ngo ibiganiro byacu bigereha bigere kure bigere ku banyarwanda bandi badukurikira nuko rero mukomeze muryoherwe n'ibiganiro byacu kandi uwiteka abahire ni mwizerwa siriva perezida wa pesi mbera kuri i kigali mu rwanda hano rero ngo mpantube hafi mpanutabarisi yacu ni uko nguko ni ko wabyumva uhore kiganiro ni akagaruka mukomere